Na munyarwanda kazi utanyara. Sure. Ntawe. None se abo tujye abagabo tujye twumva sabirwa bijujuta. Abo ntibabizi. Ntago bazi kunyaza. Bagomba kutugana tukabibagira. Dashe nibyo. Nepo byose birashoboka. Byose birashoboka pe. Usaho njye mbona ikibazo gikunda kuba harimo kwikunda no kutamenya navuze. Abagabo nabo bafata ibitsina byabo bakajya ba mbese bakajya bagira gute? Bazamura bakoga. Eh twereke nyine babigenza gute? Ariko njye nta gitsina mfite ngo nyine ndikukore kugundo ba. Nyine. Eh bagira nyine. Ufite icyumugore n'ufite icyumugabo. Eh mfite icyumugabo. Ufite icyumugore? Mfite icyumugore. Eh ngaho twereke rero ko icyumugabo kuno bigenda. Urumva biterwa no kuno mumeneranye. Ariko winsetse. Yes, biterwa n'ukuntu mubanye. Urumva ntago nakwiriwe njye kwikinisha rwose kandi mufite. Urumva. Tuto namubwira ko mbikeneye. Icyo se kibazo kiri hehe? Nkeneye kumva ukuntu nyine wawe. Kiye ndashaka kumfasha. Gute? Kugabanya ubushyuhe. Aha, ubwo byoroshye reka nigarukira aha ngaha. Mbabwire ko impamvu. Yes ni Afrimax TV online jinarangoja Nepo sabiyumva mumeze neza birumvikana mwe mudukurikira umunsi kuwundi aho muri hirya no hino mu bice bitandukanye bigize isi sinirirwa mvuga naha muri yizi kandi muri inshuti zacu za kadasohoka kuko tubana kenshi cyane mu biganiro n'amakuru dukunda gutambutsa kuri inshuro rero nimba ndi butangire mbabwira gute nagize amahirwe yo guhura namwe mu bantu bagiye kutuganiriza ni mu buryo budasanzwe nimba ntangiye nkuga kare uburyo budasanzwe nyine hari impamvu hari ibazo byinshi byugarije ingo byugarije abashakanye ni byinshi munsi twihaye inshingano cyo twihagamwe yo kubikomoza no kugira ngo turebe ese ubujyanama muri ibyo bibazo buba ari ubuwe babagabo rimwe na rimwe ngo usange intege zarabaye nke kubasha bisigaye ari ikibazo ibyo mvuga murabyumva nyine baba mama nabo hari ukuntu babitameze neza reka mbatera amatsiko muri ubwo buryo ahubwo nakira abavandimwe bagiye kudufasha mu buryo bwo kugira ngo twumve neza ibirebana n'izi ngingo ubundi nawe ube hafi uze gukomeza gukurikira aha nahise nzanga muraho neza muraho gerageza kongera ijwi tukumve neza please muraho nitwa aha witwa ni umushumba Françoise Françoise yego wewe witwa nitwa Imana Rachel Uwimana Rachel ndi kumwe na Françoise ndi kumwe na Rachel ubundi ba Françoise ukunda gusanga kenshi barimo fani wese sinzi nimba atari ko bimeze yego ni fani y'iki gihe kuki uvuze ngo ni iby'iki gihe ni iby'iki gihe nyine no guhina by'abazungu tukamuhindura fani kugira byoroshye ba reka twe gutindira rero badukurikiye muri no minsi ujya wumva tujya twumva kenshi papa bijujuta abagore rimwe n'umwe bijujuta bacana inyuma bagira gute ngo jyewe umugabo wanjye nta kibasha undi umugore wanjye ntibigenda gutya ibi nawe mwaba mubyumva ibyo turabyumva cyane duhura nabyo nicyo cyatuzanye hano kugira ngo tubashe kubagira inama tubaho ubufasha kuko ibyo bintu bireze reka tubanze tubari ibyo twumva neza ubundi bigenda bite nimba mujye munyumva cyangwa mubizi biba bimeze bite uko tubyumva hanze aha uko mbese twavuga ngo ni hose usanga abantu bari kurira abagabo ngo batabasha gutera akabariro ngo abagore badagira amavangingo ugasanga nyine ni utubazo turi ahantu henshi rero turi hano kugira ngo tubafashe tubagire inama reka tubanze twumve imvo n'imvano y'ikibazo ubundi biba byagenze bite akenshi hariya buriya hari ibibazo bitandukanye bibitera hari gashobora kuba ari uburwayi bijyanye cyangwa se yari ikinishije cyangwa se ari stress biterwa n'ibibazo bitandukanye yitwa Rashe gahunda zo kwikinisha ubundi umuntu azijyamo byagenze bite se zishobora kugira izihe ngaruka kwikinisha biba mu buryo butandukanye abantu bakuru bashobora kwikinisha cyangwa abana bato nko ku bana bato urubyiruko ibintu bya social media byateye umwana ashobora kugenda akareba abakora raporo sexuelle urumva kubera ko ntago ari umuntu ushatse ntafite uwo bazabikorana rero kubireba gutyo akikinisha atazi ingaruka akikinisha rimwe kabiri gatatu imva bikazaba ibintu bye bya buri munsi bikazamutera ingaruka ariko ba papa nabyo bibaho ugasanga umuntu yubatse urugo ariko arikinisha
Gerageza kudutandukanyiriza rero ibyo byiciro byombi. Umuntu n'umuntu mukuru afite uwo bashakanye barabana umunsi ku wundi, yikinisha gute ibi bishaka kuza bite kugira ngo bimubeho kandi afite umugore cyangwa afite umugabo? Birashoboka cyane ku bantu bashatse ngo kwikinisha rwose birashoboka. Ugasanga umuntu afite urugo, afite umugore ako ntatera akabariro neza, ahubwo kubera ko yikinishije kwikinisha bizana ingaruka nyinshi. Nuko kudatuma batera akabariro neza birimo uko kwikinisha. Hanyuma reka tugaruke ahangaha, utubwire se umugore cyangwa umugabo aba bombi bashobora kwikinisha? Yego rwose, cyane ku mpande zombi. Umukobwa arikinisha, abenshi bavuga ko hari abakoresha za karoti cyangwa bakagura za zindi za artificiel. Bakoresha mazanye karoti cyangwa kokombure bagira bate bikinisha. Ayiwe noneho abagabo nabo bafata ibitsina byabo bakajya mbese bakajya bagira gute bazamura abakobwa twereke nyine babigenza gute? Ariko njye nta gitsina mfite, ubwo nyine nyine ndi gukora ku kuntu bari nyine bagira nyine. Ufite icy'umugore? Ufite icy'umugabo? Mfite icy'umugabo. Ufite icy'umugore? Mfite icy'umugore. Ngaho twereke rero uko icy'umugabo ukuntu bigenda. Ugasanga nyine arimo kukikubaho mu kiganza kugira ngo agere ku byishimo bye bya nyuma, kandi ntawe bari gukorana imibonano mpuzabitsina. Rero ibyo bintu bigira ingaruka nyinshi. Ngero najyaga ntekereza ko abagore badashobora guhura n'icyo kibazo, ko bidanashobora kubaho. Niko njye najyaga mbyumva. Bahura nacyo cyane, duhura nabo turanabakira. None se ubwo umugore abigenza ate? Umugore nyine ni nk'uko nakubwiye, araryama agafata ibyo bikoresho nakubwiye. Ibihe? Nka karoti, kokombure cyangwa se agakoresha intoki, noneho agashyira mu myanya ye y'ibanga, akamera nk'aho ari kumwe n'umugabo. Agashyiramo iki? Nyine agashyiramo urugero nka karoti, akumva ko ari igitsina cy'umugabo ari gushyiramo. Ubundi nyine akagera ku byishimo bye bya nyuma, ariko bimutera ingaruka. Ntaki nuko nyine yenda uta nyine nuko bitakunda, nuko hano nta karoti hari. Namba nkweretse ukuntu babigenza. Ubunyeretse ukuntu babigenza. Hanyuma rero ibyo bintu bishobora kuba mu myaka yihe? Ese bigenda bite kugira ngo umuntu yisange muri byaragenze gutyo? Byaba ari ukwenda uwo mugore ashobora kuba atinya abagabo? Byaba ari uko yenda biterwa n'iki? Bishobora kuva kuki? Akenshi hari nk'abantu bigira barokore. Akavuga ati ninjya kurya umwana tubyite gutyo. Nibyo se? Ati ninjya kurya umwana ndaba nkoze icyaha. Noneho akavuga ati rero kaniherere iwanjye mu cyumba nibyirangirise. Aho ngaho ni impamvu ya mbere. Iya kabiri, hari abandi bantu bakunda kureba ya mashusho mabi twita n'urukoza soni. Noneho urumva yagera muri cyagiye akumva nawe ubushake buraje, kandi ntawe bari kumwe bari kubikora. Icyo gihe rero nyine ariyeranje. Kwiyeranje ubwo ni gute? Ni ukwirwanaho. Mu buhe buryo? Akagera nyine ku byishimo bye bya nyuma, akoreshe kubera ko yarebye ibyo bintu. Ntabwo byoroshye. Rashe, abakobwa nabo bashobora kwikinisha cyangwa ku bagore basanzwe bafite ingo? Ya, n'abakobwa birashoboka rwose. Nkuko Fana bivuze, n'umukobwa ashobora kuba ari umurokore, akumva atakwirekura ngo abwire mugenzi we ikibazo afite. Mugenzi we nde? Umutipe umutereta se cyangwa umugabo, sinzi ko tubivuge gutyo. Then akikinisha kugira ngo agere ku ibyo byishimo byo bya nyuma bibaho cyane. Kandi afite runaka ari inshuti batereta. Cyane rwose. Hanyuma Rashe, wowe ushobora kuba open ukabwira umuntu, yenda turebe irihe zina rawe, ya reka tubyorere kwifashisha amazina ya ba runaka, ukabwira umuntu umutipe uti uyu munsi rwose ndumva ubushyuhe bumeze nabi. Kubera ko nzi ukuntu kwikinisha ari bibi n'ingaruka bigira mbi, nabimubwira rwose nta kibazo. Reka ugiye kudutangira rero uburyo interuro wayiforma, nimba ari na message wakwandika utubwire uburyo amagambo yaba yanditsemo kugira ngo uze kubasha kumushyira ku murongo neza, aze kumva icyo ukeneye. Bo urumva biterwa n'ukuntu umenyeranye. Ariko winsetse. Yes, biterwa n'ukuntu mubanye. Urumva ntago nakwiriwe njya kwikinisha rwose kandi mufite. Urumva namubwira ko mbikeneye, icyo si ikibazo kiri hehe? Nkeneye kumva ukuntu nyine wawe. Wewe n'ukuganira. Nk'ubu inzira wabinyuza mu rugo nyine wawe. Inzira nabinyuzamo. Ni ukuntu wampa mu magambo wamubwira gute? Mu magambo ati shiri ndumva wamfasha ndabikeneye. Ibiki? Numva wafashe gukora sex.
Gutyo abayatumva icyongereza aya aracyumva oya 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 reka twumve ko nashaka kuba uwanjye ngiye aracyumva oya reka no dusa n'abavuga nkaho yenda yabatumva icyongereza bavuga gute Kyo ndashaka kumfasha gute kugabanya ubushyuhe ahubwo byoroshye reka nigarukira hanga mbabwire ko impamvu nta yindi n'uburyo bwo kuganira no kongurana ibitekerezo akenshi ibi ni ibibazo baba ari abakuze bisangamo ari urubyiruko bisangamo ariko nanone tugenda twumva ko bigira ingaruka zaba ari izako kanya n'izigihe gishobora kuba ari kirekire nayo mpamvu turi kumwe n'abavandimwe kugira ngo tugende duhuza ibyo bitekerezo muri rusange hanyuma iyo rero reka ngaruke kuri Fani umuntu amazi igihe runaka ikinisha sinzi yenda ngo kingana gute reka duhere yenda kubagabo bishobora kugira kuba byashira se bishobora kugira ingaruka zihe iyari uwashatse afite umugore basanzwe babana nawe urakoze Nepo aha ngo bigira ingaruka nyinshi cyane kubagabo icya mbere cyo ntubugitera akabariro ngo bishobore mbese urabipa ikindi urabipa ngo nyine nuko akundi ugiye gukora imibonano mpuzabitsina wagera mu maguru y'umugore taranageramo akakubwira ati sheri dukore akabwira ati narangije birababaza bikubayeho byagenda bite reka turebe ari nk'umuntu w'umugabo bikakubaho sinabyitwara mu ntimana we ubwo nyine nakihangana ariko naba mbabaye tu umugabo wawe arabasha se cyatari arabasha arabasha kwari tukibivugaho bishobora no gutuma intanga z'umugabo ziba amazi akazabura uko abyara nta byare zikaba amazi cyangwa bikamutera guhora arwaye umutwe ananiwe bigira ingaruka nyinshi ugasanga igitsina kiwe cyarigondetse cyangwa akabaye ngo ubwo bemeze gute gutyaga gutoya nyine mana we karahenengeye wajya gukora usanga nta kintu nyine nta kintu ukimanukira nyine ubwo ibyo bishobora gutuma umugore avuga ati uyu mugabo wanjye ntibishoboka akaba yajya gushaka abapfubuzi cyane rwose ashaka umwana muto ugifite imyaka 23 akamubwira ati se wankemurira ikibazo akamubwira ngo kwakundira sheri yatubwiraga mukara aramubwira ati burya rero nshaka ko dukora imibonano mpuzabitsina ati se kufite umugabo ati nta kigenda arabipa ubwo nyine akagenda akamusasanya Ibyo rero reka turebe noneho ku ruhande rw'umugore we bishobora kugira izengaruka. Ku mugore we icya mbere cyo nta bushake ashobora kuzagira mu buzima. Sure. Uyu bwo kugira ubushake bw'umugabo ntago bishoboka. Icyo gihe ebana bisaba kuba yatugana tukamufasha tukamugira inama. Ku bushake urumva deja hari ukuntu abagore baba bafite nk'amavangingo icyo gihe iyo yikinishije ntekereza ko atazi icyo gihe ashobora kugira ibibazo mu kiziba kinda ku buryo adashobora kugira amavangingo kubera icyo kintu yakoze hanyuma rero reka turebe nk'iyo biri noneho kuri wa musore cyangwa se ku bantu bakiri batari urubyiruko ho bigenda bitabo ngabo nabashakanye n'ababana ku rubyiruko Nepo nk'umwana ufite imyaka 18-19 wira nta gitekerezo cyo gushaka abayumva afite kubona umukobwa rwose nta santima yamugirira ari nk'umuhungu cyo rero urumva bifite ingaruka wamubwira umukobwa rwose ati wapi gushaka urugo kuko urumva iyo ikinisha abayumva deja yaramaze kubikemura rero biramwangiza hanyuma ku mukobwa nawe nuko umugabo yamushaka ntacyo no bayumva igitsina gabo rwose wapi kubera ko bezeze arazirangiza nta kibazo bwenye akabyirangiriza ntabwo bayumva ibintu byo gushaka ibintu bya boyfriend no bayumva nta kintu bimumareshya Stefan ibi ngibi ntangaruka bishobora kugira byo kuba yenda tuvuge nk'umugore yakumva atashaka umugabo we ya baba ndi tujya twumva ngo naba bahuje ibitsina ngo abagabo ku bagabo abagore ku bagore iyo myitwarire imeze icyo yo ntangaruka ishaka kugitera zatuma ushoka muri izo nzira zo niko mbitekereza nekeza ko bishobora kuba nabyo byaza nimba ngewe nikinishije Fani ako ntabwo nyambikora ni urugero noneho akaba ariyo ntuza yanjye ariyo zo santima zanjye numva nshobora kubona undi mukobwa mugenzi wanjye akaba ariwe nisanzuraho kurutsa ko nakisanzura kuri wowe
ntekereza ko nabyo byakurura ubutinganyi. Reka rero noneho duse n'abajya ku cyerekezo cy'inama noneho rero. Ni iki gikorwa kugira ngo umuntu wabaswe n'ibyo bintu bisohokemo? Ese nta masengesho ni ubujyanama bumeze bute? Ese biranashoboka yuko umuntu ashobora kubisohokamo cyane rwose? Reka duse n'abimbikaho ngaho noneho rusase. Ibyo birashoboka ijana ku ijana. Hakoreshwa iki bigenda bite? Araza akatugana tukamugira inama. Tukamugira inama z'uko ashobora kubisohokamo kandi bigashira burundu. Yenda mbere yuko umuntu ashobora kuba yabagana nge nkanje turi kumwe ni mumbwire bigenda bite byaca mu zihenze? Urumva inzira byacamo kugira akire. Yenda tubanze tujye ku cyiciro yenda cy'abagabo simbizi n'iki ntititeye ku myaka bashobora kuba bamaze muri izo gahunda bishobora kugenda bite kugira ngo umuntu ibyo bintu bicikeho? Ibyo bintu kugira bicikeho, icya mbere ni ubujyanama bwacu bukeneye. Icya kabiri hari ukundi kuntu byagenda. Gute? Hari izindi nama nyinshi zirenzeho twamugiye. Ebyiri muri izo? Ebyiri muri izo tuva tuzumvise. Icya mbere ni ukubireka. None se nimba byarabaye nk'ikiyobyabwenge ukumva udashobora kubireka, wakoresha iki? Wakoresha aho ngaho uzatugana tuzamubwira ibanga. Rasha nawe nuko wambwira? Naza tuzamubwira ibanga, ariko Nepo uzi ikibazo gikunda kubaho, abantu baritinya. Akenshi umuntu akagumana ibyo bibazo kubera kutamenya. Akavuga ati biriya byararangiye ibintu, wenda nashaka kubyivanamo bikamunanira. Noneho kubera kutamenya akavuga ati byararangiye, nta kintu naba ngikoze. Kandi buriya bibaho ko umuntu yakira. Cya mbere ni ukwirekura, ukumva urabohotse, ukaza ukatugana tukakuganiriza, bigenda neza rwose bigakira. Mbo hari ikindi kibazo gomese nibuka. Umuntu kugira ngo abe afite amavangingo, reka mvuge nko ku bagore biri n'amahire namwe muri bamwe muri abo ngabo, birashoboka ko umuntu mu miterere ye n'ukuntu yavutse ashobora kutagira amavangingo, ari bikaba ari biri mu miterere ye? Urakoze Nepo. Njye buri uko mbitekereza ntekereza ko nta munyarwanda kazi utagira amazi. Ngo nta munyarwanda kazi utagira amazi. Biriya babeshya ngo bamuka agatare, kereka wahuye n'utazi kuyashaka cyangwa waragize izo ngaruka zo kwikinisha cyangwa se hari urwaye nk'ama infection, ariko nta munyarwanda kazi utanyara. Sure. Ntawe. None se abo tujya abagabo tujya twumva se birirwa bijujuta? Abo ntibabizi, ntago bazi kunyaza, bagomba kutugana tukabibagira. Dashe nibyo? Nipo, byose birashoboka. Byose birashoboka pe. Usaba njye mbona ikibazo gikunda kubaho harimo kwikunda no kutamenya navuze. Sibyo? Nipo, ushobora gusanga nk'uwo mwashakanye ayo mavangingo atayafite pe. Bo ukajya ahandi ugasanga arabifite. Aho kugira ngo umwegere mbwa ati se twabigenza gute, wenda abo batugane tubafashe, ukaguma iyo ngiyo ugakwamira iyo ngiyo nyine urugo rugasenyuka. Mu kwikunda. Kandi byose birashoboka, no mudamu washobora kuyazana. Ese buriya mu mibonano mpuzabitsina cyangwa se abo bombi bahura, ndavuga kuri kote y'abagore, amavangingo ni ngombwa? Ariko sawe ntago ubizi. Iyo si impeta wambaye? Oya, nawe urumva ntago navuze kuri kote y'abagabo, navuze kuri kote y'abagore nyine mwebwe. Kuba? Nyine ni ngombwa? Kugira amavangingo? Byungura iki se bifashe iki? Bihari biba ari uburyohe, biba biryoshye, nyine uba wumva uraruhuka. Uraruhuka. Ok, hanyuma rero mu kanya ubungubu umuntu ashobora kuza kudukurikira cyangwa gukurikira iki kiganiro akavuga ati nabonye abakobwa cyangwa se nabonye abagore bavuga byitwa ibishego, ubundi akenshi cyangwa se ngo amagambo nyine atagakwiye kuvugwa kandi ari ibibazo biri mu ngo, abangabo murababwira iki? Rega ntabwo tuvuga ibishegu, twahubwo turirekura. Tujye tuvuga harya bavuga ngo kubivuga mu muki, tujye tukugira sinzi ukuntu umugabo mu mazina yazo nakura akabyara inkinguye. Twebwe nta bishegu tuvuga, ahubwo tushaka kugira inama abanyarwanda, abanyarwandakazi, abari hanze y'igihugu bose, bakatugana tukabagira inama. Twe nta bishegu. Yenda kuba muba open cyangwa se mwirekura wa mugani wanyu mukaganira gutya, iyo mugeze muri bagenzi banyu ntago babafata nabi?
Oya nta udufata nabe ahubwo abo tugira inama barazumva nta muntu ndumva dutera ibuye ubu muri make rashe abagabo banyu barahiri ubu ni neza cyaba barabihiriwe kwera ko ari cyo twamenye twese turabafasha uko ari cyo twamenye ubu n'uvuga ngo rero ariko none harimo abarimo n'impungenge cyangwa n'ikindi kibazo ubu nk'umugabo wari umutazanye ubunebwe ntago bya ntirwakubako Oya buriya ngiye kwera ko ari cyo nasobanukiye hari cyo nzi hari cyo namenye menya aho bipfiriye nkamufasha ubwo bunebwe nkavuga se buterwa n'iki nkabireba nyine nk'umuntu umuzi nkamufasha ukamufasha nka gute uburyo bw'ubujyanama n'ubundi buryo bwose bwatuma ikibazo gikemuka nkamufasha nawe niko bigenda cyane rwose namufasha nkabanza nkareba nimba nta burwayi rwabiteye nimba wenda ari amibe cyangwa diabete cyangwa ibintu nk'ibyo buriya iyo urwaye amibe ntabwo ushobora kurongora warubizi ntabwo njye mbizi ubimenye buriya urwaye amibe rwose akantu karasinzi kararyama agake igitsina cy'umugabo kiraryama bo urwaye umwijima urwaye ibintu nk'ibyo wari ikinishije nabanza nkamenya ikibitera noneho hamufasha ya ngira ngo rero turacyaganira ariko hari n'ikindi kintu njya numva bavuga twari turimo tuganira kuri izi ngingo zombi ngo kuba ngo nk'umugore ataracimiye yo ngo nabyo bishaka kuba imbogamizi mu rugo ubwo nyine ni igihe yubatse umvugiye akantu mbese mu bintu byose wambajije ako niko nshize kuri nimero ya mbere ubundi ni gute umunyarwanda kazi aba hataracimye nje ntabwo nabimenye sinzi impamvu ahubwo mbwira nyine ubwo bigenda bitewe byapfiriye buriya muri biriya tuvuga biriya byo kwishimisha uri mu gikorwa buriya na gucimye bibigiramo uruhare ubundi kera sinzi ngo ukuntu babitaga mba ari ibihama abantu batacimye iyo barabasendaga kahibaza uri umukobwa ntucimye iyo ngo ni ibya kera gute kandi tukiri mu Rwanda turi abanyarwanda kazi ariko ibyo tunabigarutse byo wamugane ni bya kera none se kuki ibintu mukomeza kubitsimbararaho kandi bitaye umuco waracitse w'u Rwanda nge ntabwo mbiza ariko nyine mba numva bavuga ko ari bya kera burya nta mugore nta mukobwa utacimyeyo abo bantu nabo batugane tubafashe tuyibacire ubwo se ibyo bigenda bite mwo kabyaramwe nese umuntu ufite imyaka 50 nawe yacimyeyo cyane rwose igakuru akageraho yifuza rashe nibyo birashoboka n'umuntu mu myaka 30 na 40 none se erega hari abatungana bakabitusaba cyangwa bakatubwira ko bafite icyo kibazo kandi barengeje iyo myaka cyangwa bayifite rero birashoboka ko mbitegereza yego ntabwo muri bato cyane ariko ndabareba nkabona ibyo mwe byaje bite mu bimenya mu bigiraho ubumenyi gute ibintu byose no gushakisha umuntu akamenya none se wabona societe abantu ingo zirimo gusenyuka kubera ibyo bibazo byose wowe wagize icyo menya kuki utafasha abandi Okay, hanyuma rero ni byinshi ariko reka mbaho umwanya mutange contact zanyu hanyuma ubundi tugane no ku musozo undi ufite byinshi yakwifuza kubabaza umwanya ukabuwe akaba yabibariza. Yego urakoze Nepo. Nkuko twabivuze turagira ngo abantu bafite ibibazo bitandukanye urugero nko kubura ayo mavangingo abagabo batakibasha gutera akabariro tukabanza tukamenya impamvu zabiteye abo bakobwa bashaka gucimyeyo abadamu badafite amazi Mbese abo bantu bose turagira tubahe kontakite zacu bajye batuvugisha batwandikire baduhamagare nubwo baba bari inyuma y'igihugu nk'aba diaspora nabo turakorana hari nabo mbashije gushimira wenda ntago ndi buvuga amazina yabo ariko bariyizi ndabashimiye rero nimero yanjye ni 0768 64 93 91 3 twagiye kwa Rasheri nimero 0784 33 404 neza ngizi okay ngira ngo rero mbashimire kuba ubu umwanya wanyu ariko mbere yuko dusoza ese hari uwaba afite nibura akantu gato yumva yabasigaranye ariko tutagasoje adahaye abadukurikira aha urugero nago kabura ayo ubundi hano twakavuze ibintu byinshi ariko cyane cyane abo bagabo cyane cyane ni mushaka Abo bagabo babipa ni batwegere kuko bimaze gufata indi ntera okay rashe nibyo
ndumva migenzi wanjye byose yabivuze gusangira icyo nsaba no kwirekura abantu kwirekura akavuga ikibazo afite yisanzuye rwose tukamufasha ya mwabumvise ni Fanny ndetse na Rasheli nibo twaganiraga ni ingingo kenshi usanga abantu bifata mu buryo bwo kuzivugaho usanga n'abantu batanabivugaho rumwe ariko nanone aba batuganirije batubye yuko hari n'ingaruka usanga bafite mu miryango yabo uburyo bwo kubivuganaho no kubiganira bikaba rukongorerana kuba wakwegera ushobora kuguha inama no kugufasha ugasanga bibi ikibazo kuzageza ubwo urugo cyangwa ubuzima bw'umuntu bwangiritse bitewe n'izo mpamvu aba batuganirije haruguru mbashimire cyane kubwo umwanya wabo baduhaye nanizera nashidikanya ko bakomeza no gufasha n'abandi muri rusange kugira ngo abanyarwanda imiryango itandukanye irusheho kuba yamera neza ni Afrimax TV online jina langu Jean Neponsabimva mwakoze kudukurikira ciao.